ndagushohoje kandi nguhaye ikaze. Nizere ko aho uri hose udukurikiye umeze neza, waba uri mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Nizere ko aho uri hose udukurikiye umeze neza. Kwibutsa ko ikiri Beta Screens TV sheni ya YouTube kandi kugisoza inca bigiye bitandukanye, ariko ahanini twaba twibanda ku buzima ndetse no gushobora kuba wafata amagara yawe neza. Mu kiganiro twahariye ubuzima uyu munsi tugiye kurebera hamwe indwara ya infection urinaire, dore ko ari indwara ikunze kwibasira abantu benshi cyane, ariko ugasanga bamwe ntabwo bashaka kuyivuza, nyamara bari indwara iba yoroshye kuyirinda ndetse no kuba wayivura ukoresheje bimwe bigiye bitandukanye ukunda kubona umunsi ku wundi. Ikiganiro cy'uyu munsi rero turaza kureba indwara ya urinaire ari iki, turebe ibimenyetso byayo, turebe icyitera ndetse turebe n'uko ushobora kuba wayirinda, hanyuma yaho ndaza kubwira bimwe ushobora kuba wakoresha ukaba wabasha kwivura iyi ndwara ndetse ikaba yabasha kuba yarangira burundu. Nkubwira rero niba ari ubwa mbere ugiye gukurikira ibiganiro byacu, nkwibutsa ngo ntubure gukora subscribe kugira ngo uzajye utubona video zacu nshyashya tugenda tugukorera buri munsi. Indwara zifata urwungano rw'inkari urinary infections zibasira imwe mu myanya igize urwungano rw'inkari. Muri iyo myanya harimo impyiko, uruhago, umuyoboro w'inkari uzivana mu mpyiko ukazigeza mu ruhago cyangwa uzivana mu ruhago ukazisohora hanze. Ubushakashatsi bukaba bugaragaza ko zifata abagore cyane kurusha abagabo kubera impamvu zitandukanye, bitewe n'imiterere y'imyanya myibarukiro y'inyuma ku mugore kimwe n'imyanya igize urwungano rw'inkari. Biba impamvu imwe ituma abagore bagira ibyago byinshi byo kurwara izi ndwara kurusha abagabo. Indwara zifata urwungano rw'inkari ziterwa n'iki, aribyo bakunze kwita infection urinaire cyangwa urinary infection. Izi ndwara ziterwa na mikorobe zo mu bwoko bwa bakteri zinjira mu miyoboro y'inkari zikagenda mu ruhago cyangwa mu mpyiko. Iyo izo bakteri zageze mu mpyiko nibyo bita pyelonephritis, naho iyo zageze mu ruhago nibyo bita cystitis mu rurimi rw'Icyongereza. Ni ibihe bimenyetso bigaragaza ko umuntu ashobora kuba afite indwara zifata urwungano rw'inkari? Ibimenyetso by'ingenzi bishobora gutuma umuntu atekereza ko afite iyi ndwara harimo kumva inkari zimutwika mu gihe ari kunyara, kuribwa mu kiziba cy'inda, kumva umuntu ashaka kwihagarika rimwe na rimwe akihagarika udukari duke cyane, cyangwa akagira uburyaryate mu muyoboro w'inkari. Rimwe na rimwe inkari zigira ibara ry'umweru usa nabi, ibyo bakunze kwita milk or cloud urine. Ikindi kandi ni uko umuntu ashobora kugira umuriro iyo za bakteri zamaze kugira mu ruhago cyangwa se mu mpyiko. Izi mpamvu zishobora gutuma umuntu yandura za bakteri zitera indwara zifata urwungano rw'inkari. Bitewe n'imiterere y'imyanya myibarukiro y'inyuma ku mugore kimwe n'imyanya igize urwungano rw'inkari, abagore bafite ibyago byinshi byo kurwara bakteri zitera iyi ndwara kurusha abagabo. Ibyo biterwa no kuba umuyoboro uvana inkari mu ruhago uzisohora hanze, ibyo bakunze kwita urethra, ari mugufi cyane ugereranyije n'abagabo, kandi umwenge usohora inkari w'uwo muyoboro ukaba wegeranye n'umwoyo, ibyo bakunze kwita anis. Ibyo bituma bakteri ziboneka mu kibuno ziturutse mu mara zorohera kwinjira mu miyoboro y'inkari, cyane cyane mu gihe iyo suku y'ibyo bice idakorwa mu buryo bukwiye. Umuntu ashobora kwandura bakteri zitera infection urinaire mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibyo bishobora guterwa n'isuku nkeya y'imyanya myibarukiro, haba ku mugore cyangwa umugabo. Iyo umugabo atakebwe cyangwa atasira amwe nk'uko bakunda kubivuga, bituma isuku y'imyanya myibarukiro idakorwa neza, bityo akaba yakwanduza za mikorobe mugenzi we mu buryo bworoshye. Birashoboka kandi ko abagabo bakwanduza abagore babo mu gihe bakoze imibonano mpuzabitsina batabanje gukaraba intoki. Indwara nka diyabete, sida n'izindi zituma ubudahangarwa bw'umubiri buhungabana, zituma umuntu ashobora kurwara infection urinaire ku buryo bworoshye kandi zigakira mu gihe gito, zikaba zakongera kugaruka. Ubwo burwayi urinary infection bukunda gufata cyane abagore batwite cyangwa abagore bageze mu zabukuru. Umuntu yakwirinda ate kwandura za mikorobe zitera urinary infection cyangwa infection urinaire? Infection urinaire ni indwara isuzumwa mu buryo bworoshye kandi ikavurwa igakira. Kugira ngo umuntu abashe kwirinda kwandura mikorobe zitera ubwo burwayi, asabwa kubahiriza inama zikurikira. Hari ukunywa amazi meza buri munsi, kwihagarika igihe umuntu abishakiye nta gutegereza igihe kirekire, harimo kwihagarika nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina, kuko bituma inkari zisohokana na za mikorobe cyangwa bakteri ziba zinjiye mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina. Kwisukura uvana imbere ujyana inyuma ku bagore igihe bamaze kwituma. Kudakoresha amasabune akaze n'indi miti nka deodorant mu gihe cyo gusukura imyanya myibarukiro.
Ibi bizakurinda guhindura cyangwa guhungabanya imiterere y'iyo myanya, kuko bitubahirijwe bishobora gutuma mikorobe zisanzwe zidatera uburwayi zabutera. Koza neza imyanya myibarukiro n'amazi meza ari akazuyazi byaba ari akarusho no kwihanagura neza. Kwisiramuza cyangwa gukibwa ku bagabo, kuko byorohera kwisukura no kwirinda za mikorobe zitekera munsi y'uruhu rutwikira umutwe w'igitsina. Gukaraba intoki ku bagabo mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina. Kwambara imyenda y'imbere yo mu bwoko bwa koto kandi idahambiriye umubiri. Ikindi kandi ugomba kumenya kuri infection urinaire, iyi ndwara igizwe n'ubwandu bufata mu nzira zishinzwe kwihagarika. Iyo myanda ishobora gutuma hasohoka amashyira. Bimwe bindi ushobora kwibonaho hari ukumva washima imyanya ndangagitsina, kubabara mu gihe cy'imibonano, uburyane bwinshi mu myanya ndangagitsina, ibisebe cyangwa uduheri ku myanya ndangagitsina, kubyimbagana kw'igitsina, utubyimba duto duto tuboneka biruhije. Uyu munsi rero tukaba tugiye kurebera hamwe umuti ushobora kuba wakoresha mu gihe uri kwivura iyi infection urinaire. Akaba ari umuti mwiza cyane ukunze gukoreshwa n'abantu bagiye batandukanye, kandi akaba ari umuti wizewe mu kuvura iyi ndwara ya infection urinaire. Nguhaye ikaze rero, kandi nkubwira ngo niba utarakora subscribe ubikore aka kanya, kugira ngo tuzajye tubana mu biganiro byacu bigiye bitandukanye bya buri munsi. Urafata imizi y'urwiri nurangiza uyironge neza, uyicanire mu mazi, namara gushya urashyiramo tungurusumu. Ariko ibyiza ni uko wazategura litiro y'amazi, ushyiremo uduheke tune twa tungurusumu. Ibi nurangiza kubikora uzashyiramo time, iyi ngiyi bakunze gukoresha mu cyayi, dore ko nayo ari nziza cyane mu kuvura izi infection urinaire cyangwa uburwayi buba bugiye butandukanye buba bwagiye bwibasira imiyoboro y'inkari. Ibi ngibi uzabirekeraho nk'iminota 10 y'amazi akiri ku muriro, noneho nurangiza ubikureho ubitereke hasi, nurangiza ushyiremo amababi ya kapusine. Uyu muti azaba ari mwiza cyane, uzajya ufata ikirahure mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ibi ngibi ntabwo uzabikora icyumweru, iyi ndwara ya infection urinaire itarashira burundu. Nibyo ngibyo nakubwira kuri iyi ndwara ya infection urinaire, ndetse n'umuti mwiza cyane ushobora kuba wakoresha. Kugira ngo nimba ufite igitekerezo cyangwa ibyifuzo, ujye ubyandika muri comment, kugira ngo utanijya gutegura video, njye nyitegura mpereye ku butumwa bwawe.